Sha. Amakuru. Mugire ubukire. Tumukoreye tuzamugeraho kandi vuba. Igifundi tugikora. Mutuze. Acabula. Baturage rero ba Kanajana, mwese ikintu cyaduhurije aha ngaha ni ikijyanye n'imiyoborere mibi mufite, ubuyobozi bwanyu butari bwiza. Hoya, nta mudugudu dufite, nta mudugudu dufite namwe. Nawe Rwose ndahita ndenga nawe. Ariko si ni mudugudu wanjye, ariko si ni mudugudu wanjye. Njyewe ndamuhakanye, nta mudugudu dufite. Ariko si Tuzi icyo kibazo nicyo cyanzanye ngo ikemure, kuko ntabwo wayobora uyoboye igitugu cyawe, uyoboye nabi ngo tukwihangane. Niko bimeze kabisa. Ariko nkurikije amakuru na raporo zose zangezeho, nuko mudugudu wa hano asa ngaho ari nta mudugudu mufite. Oya, niko bimeze pe. Niko bimeze. Umugabo ugomba gutora mudugudu mushyashya kabisa. Ariko si ukumanika Mutuze, nkaba naje imbere yanyu kugira ngo mwitorere umuyobozi mushaka, aba ari mwe mumwishyiriraho, ariko ndashaka abakandida babiri, nawe akaba uwa gatatu. Ngomba kuba mudugudu, ngomba kuba mudugudu. Agomba kuba mudugudu. Mutuze rero, mutuze. Yego rato. Ngo umukandida n'umwe ni uriya mudugudu, abandi bakandida babiri ni bamanike. Hewe, ubaye uwa kabiri. Umudugudu uyu wari uhari nawe yemere kwiyamamaza, nawe ariyamamaza, abari bumutore bamutore. Ariko si imwe yamamaza. Ngaho muceceke, ahubwo tugiye gutangira. Uwa gatatu ari he? Arahari. Rwose umugore wanjye kuzira ukuri akagabo kurera niko imina byarakananiye. Koko umva, ushaka kwiyamamariza ku mudugudu, kuba usanzwe uri umudugudu, ubura aho wagere ku ngoma, watumariye iki? Nicyo kintu watugejeje, nicyo kintu watumariye. Icyiciro tugezeho rero, tumaze kubona abakandida babiri, ariko mbere y'uko dutora mugiye kutubwira imigabo n'imigambi mufite. Wowe mudugudu ni wenda aheraho, kuko nawe waje mu bakandida bagomba gutorwa. Ubundi wari umaze iminsi uyobora, ese watubwira muri byiza wari umaze kugeza ku baturage kugira ngo abari bugutore babe bongera kukugirira icyizere? Bo sawa bwana mudugudu gitifu, rwose ku kintu twagezeho, mbo ndibuka ejo bundi tariki 17 z'ejo bundi mu kwa kane duheruka gukora igikorwa cyiza, mbo mu baturage hagati muri twe duhitamo amazu umunane twubakiye, mbo shisha kibondo zatangirwaga ku gihe. Ndabona hano gahunda za mituweli twazikurikiranaga uko bwije n'uko bukeye neza cyane. Ubwo rero icyo aka kagabo gashaka sinyizi igihe rwose. Ariko uzurinda kuvuga ngo wubakiye abaturage, wubakiye ibiki? Ibyo ngibyo byabaye ryasi, byabaye ryari mu baturage? Ariko mwebwe mutari kuvana ngo ngende kumvikanira yakara yahubakiye. Ni mubizi sha. BR ntitwafatanyije. Njyewe reka nze mbabwire, ubu nta muyobozi dufite. Gitifu, nibyo nahoze ndi kukubwira, tugomba gutora umuyobozi. Uri kubyumva? Iyi ni imigabo n'imigambi ari kuvuga, ntabwo ari imigabo n'imigambi ari kuvuga, reka reka. Mudugudu hano, nubwo uvuze imigabo n'imigambi wagezeho, nubwo nabo bari kuvuga ko utayigezeho, ariko urareba nari nkubajije uvuge iyo ugiye kuzagezaho ubu ngubu, kuko bagiye kongera kugutora ubwo. Ariko ndi kumva uri kunzana ibyarangiye. Kandi nabyo nta n'icyo wigeze ugaragaza. Noneho rero reka nze reka twakire buriya mukandida mushyashya, nawe agire icyo yatugezaho, atubwire imigabo n'imigambi adufitiye n'icyo azageza ku baturage be. Bwana gitifu, murakoze, ariko rwose ngewe ndamenyesha abaturage ko nibaramuka bantoye nzabubakira amazu, nzabubakira imihanda, nza Gitifu se wubaka imihanda abaho? Yubatse n'amazura, ubwo si bwo ibyo bibaho? It was at this moment that he knew. He fucked up. Bubatse imihanda n'amazu abaturage reka wowe uko turyageza. Ariko ruswa ni akagabo. Mbega gitifu, uruzinga abagabo bose bavuga ingegera kubera amafaranga 300 300 yabahaye. Utangiye kuduhakaza umenye ko atarondongoreraga umugo. Karongora induki kagaramye mu rugambi wangegera we. Tavaho icyo sinanywa icyo yakinganye. Po mira wagicucu we. Kamera itabaye. Mira zitwa hitwa tetwa waruhitwe ata gitifu, njye nibyo navugaga, mugomba kuntora. Okay, sawa, numva buri wese imvugo ye nayumvishe, ariko mujye mugerageza mugire ikinyabupfura mu mvugo muvuga. None rero mwa baturage mwe muri kubona twatora nde? Ariko mwa bagabo mwe mwarasaze, mwararinze bwe. Muri kudukurubana gutyo se twabaye ihene? Nta n'isoni, dusangira mu kabari, twasangiye akabisi n'agahiye, ahubwo ngo mushaka kuntora ngo mbabere umuyobozi. Ntabwo wowe uri umuyobozi. Wese waba umuyobozi w'abandi. Mva njye mbabwire, sibyo? Mwe mugende mu ntore, mushyire abandi mwese mu ntore. Nituva hano ndakurahira izina ry'Imana, ndakakwambura bitanu bitanu ndabibarambika. Urayafite se? Izo noti z'imitikizo urayafite se? Kashe. Tuyakubare, tuyakubare. Mwe mukore muzi muzi muzi. Noneho mwa baturage mwe nongeye nsubiremo, uwo mushaka kwitorera ni uwuhe? Ninajua, ninajua. Gitifu, ninajua. Najua. Ngaho murekeraho. Najua wacu, najua wacu. Murekeraho. Twubakira n'amazu n'imihanda byose. Gitifu, wakoze iki? Uyu nguyu, uyu ni abo kujya ruswa. Gitifu, aba ni abayobozi babari bo kujya ruswa gusa. Bo kujya ruswa gusa. Ariko mbe mukaka wabaye ki? Inzu utese ntabwo watubera mudugudu. Ngaho nyumva n'izina ry'Imana, ariko Mana. Gute watubera mudugudu? Dukurane, tuvukane, dukurane nawe koko, buriya ibintu uri kuvuga urabizi neza? Ntabwo byashoboka rwose. Gusa ubu uri kubona uramutse ukoze amakosa, reka reka. Uzi n'ikindi burya, kuko nta nshuti zikibaho. Umva ngiye nkubwire, umva maze nkubwire, singira ikintu nshaka gukora. Wowe genda untora, sibyo? Numara kuntora ndagukubita 100 dusohotse hano, 1100. Icyo 1000? Urabyumva? Oya, una amafaranga ari amafaranga, se ko hari amafaranga arahari, sibyo? Wowe genda ushyiremo n'abandi bamuzo kuntora, sibyo? Reka nimba mudugudu nzanye ndakwandika 100, ndakurahiye. Uranyandika njye kubareba. Humura, humura, umuteka ugomba kuba muteka. You are a failure. You can never make it. Ngo ndi kubona rero muri kunziganya cyangwa mukaba ubwanyu mutazi ibyo murimo. Ngiye usumiramo bwa nyuma, ninde mwatoye? N'uyu nguyu, n'uyu. Buri wese nagende kuko yatoye. No. Najua wacu si twamunganye. Uyu ni umuyobozi, ari umuyobozi ugomba kutwubakira amazu. Abana dore ubugambanyi Mwicare. Najua. Mbikemure. Icara, icara, icara. Ubu ni ubugambanyi rwose. Oya, nta bugambanyi burimo. Reka njyewe n'ingingo natanze zirafatika. Niko kuri giti. Baje bubaka imihanda, nzajya umuriro, nzajya bubaka amazu. Imihanda yarabuze, imihanda yarabuze. Uri kubyumva? Amafaranga tugomba Imihanda yarabuze rwose. Ndabona Najua ariwe wagize amanota menshi. Oya, niko bimeze. Ngwino hano nsinyire, ngwino hano. Aha. Naju, urukona nagukingiye ikibaba ko biriya wari ugukora ndabyemewe mu matora, ukurura umuturage umujyana ku ruhande. Ariko impamvu nagukingiye ikibaba, kimwe cya kabiri cyari amafaranga. Uramanza unzinyire hano, nanjye kugomba kuzajya ayo urya tugabana kabiri. Ndaguha kode yanjye iyo uzajya uverisaho kugira ngo nemeze hariya ko wabaye mudugudu neza neza, kuko ibyo wakoze ntabirebaga. Fata hano umanza unzinyire ahangaha, kandi mu ibanga rikomeye cyane. Niba ari ibyo ngibyo, Gaju, ngwino utuyobore ubwo mu mudugudu bwanyu mubugumane. Wowe ntiwamenya no kurya ruswa, bigaragare ko n'abaturage bakunaniye. Wowe ntabwo wemerewe gutora. None kuki utazayagaruka?